Kura telefone mu mufuko, musubize amafaranga ye. Izi rero, wa mugabo we. Ah, ferme ta bouche! Ukumva? Kura, andika akanyenyeri nyine, umusubize amafaranga ye. Gira vuba se. Wa mugabo we rero, uranziza ubusa, ntabwo ari njyewe. Ndakurasa mu kanwa kicucu. Shyiramo. Gira. Nemere nyarihe ariko. Ye, shyira, yamuhereze vuba vuba. Mani, urabona ko cyako kiriya kibazo bagifite. Anta. Mwiriwe. Mbaga i Musanze, nitwa Nyiramaritete. Hari umuntu wambwiye ngo murangaga akazi, murakarangagara? Turaziranye ariko ntabwo nyine ntabwo tuziranye cyane. Amakuru yaguhaye yo, akazi kakaranga n'ubu ndagafite, mfite imirimo igera kuri itatu. Ahantu mu kabari, ahantu gukora muri ibicuruzwa, hari n'aho gukora muri resitora. Bahembaga angahe? Wambwira aho wifuza, ariko ntabwo nakujyana muri resitora. Resitora ho hakoramo umuntu w'umukecuru. Aha umukecuru nawe bara umukecuru mu minsi ishize no kumurangira umuntu barananiranwa. Umukecuru, uwo mukecuru aragora, ntabwo nakurangirayo, kandi buriya abantu bagiye kuva mu ntara bagushaka kugira ngo ubone agafaranga vuba, nagushyira mu kabari. Bahembaga angahe se aho ngaho mu kabari? Ako kazi ka 90 rero, urebye niko karimo tip ifatika. Ntabwo wajya ugura 20,000 nawe ku munsi. Uzazane ubwenge, ntuzazane, uzazane ubwenge bwinshi nawe. Ntabwo naba uri mu kabari ngo ureke gukorera 20,000. Hanyuma kariya kandi ko karagoye, indi mirimo iragoye rwose. Indi mirimo iragoye, ugomba gukoresha ubwenge bwinshi nawe hariya, ntuzaba umwana. Cyane ko numva ko uri mukuru, uzakoresha ubwenge. Uzabe nk'aba bakobwa b'iki gihe nawe, usure ishaka. Kandi bwiza kuko bakamubwashira buriya iyo umuntu agera aho ahurira n'amafaranga hari ikintu wakuramo. Ubu rero mu kabari numva niba nakutegekera, niho wasa naho wagira icyo usaruramo. None se ko mu kabari bavugaga ngo habaga indaya, buriya ntibazaja baravuga ngo ndi indaya? Oya, iyo ugiye mu mafaranga, iyo no mu cashier, niyo unywa agacupa ntacyo bitwaye, ariko iyo ugiye ku mwanya wo mu cashier, urumva abaseriveri bose, muri abaseriveri nibo bashobora kujya muri uwo mwuga. Abaseriveri rero iyo bamaze gutanga ibinyobwa cyangwa ibiribwa, bakora fagitire, akaba ari wowe bishyura. Rero urumva wowe kuko uri mu mafaranga, uba uri muri caisse hariya, ntabwo ntaho uhurira n'abo bantu bashaka kuguhereza. Ntabwo yaba iyo mirimo ntabwo ijya ihura mu duce cyane. Nese ndagaguha mbere cyangwa nzagaguha nabanje guhemba? Ahubwo urayashyira kuri iyi nimero yanjye, niho uyashyira, kuko ntabwo ugomba kwinjirayo nayo kugeza aho deal yagiye yarangiye, ufata abakomisiyoneri n'ubanza. Kandi njyewe ngira ukuri muri njye, ntabwo waka ibiceri byanjye ndangiza ngo nkubwire ngo byamama wararaye kandi wampaye ibiceri byawe. Kandi abantu bakunze gutanga nimero yanjye nabo tuziranye n'inyangamugayo, nabo mbashyira ku ruhande nkabaguha ku gafaranga. Rero ufite izo 20,000 nta kibazo, wabishyira kuri iyi nimero, hanyuma ibindi dosiye yawe ukayikurikirana. Okay, ngiye kugaguha, ariko nyine ubwo ngubwo nanjye ndagashaka cyane ako kazi, kanshakire kandebere imitenzo. Ntacyo, oya, ntabyo kukareba, karahari, wayikoresha cyane ushaka gukora ibicuruzwa, ucuruza imari, upakingira abakiriya cyangwa unapakira imodoka rimwe na rimwe naho nta kibazo, ariko akabari numvaga ariko keza kuko ari gukuramo tip. Kanze ngaguhe. Aya ni kuri iyi nimero. Yego. Reka nze ngaguhe da none se. Shaba ngubu akazi ubu ngubu sha ndakabonye. Ubu ngubu umva nanje ubu ngiye kuba uw'i Kigali sha. Hanze y'aba bana bazaga bavuga ngo nje mbaga umunyacaro ndebe ko ntazaba umunyakigali. Amafaranga nayabonye rero, niba urimo uturuka mu majyaruguru, nugera Nyabugogo urafata imodoka ijya i Remera, nuva i Remera uramanuka ahantu bita Gudiya, umanuke hepfo gato urabona escalier uhita uzicaraho hafi hano hari akantu k'agakiyosike. Nizere ko wasobanukiwe wahumvise. Sawa nta kibazo. Hano niho bita kwa Rukara. Umurongo muhamagaye ntabwo ubashije kuboneka, ugerageze mu kanya. Dear customer. Baricaye baragiye. Arangije, nizere ko ibi bintu rwose, nizere ko wenda telefone yamuzimiye ari buze kuhamagara gusa noneho ntabwo. Gusa noneho ndamenya niba noneho ndamenya kumara. Mana yanjye, kuko nizere ko uyu mukomisiyoneri atambesha. Ubu si ntabwo natumira. Ubu se noneho namenya kuko ndarara hehe, ahantu umuntu atamenyereye n'imihanda zibaga inaha? Koko nabonye umwana koko inaha. Ndamenya ndabaza nde koko? Mana, nta nubwo yaba ari kugenda. Gusa ubu ngubu yaba yameshe koko, ntabwo nakwizera. Sister, bite? Kuri hano. None se kumwe nawe uca hano wagira ngo hamaze umwanya munini, ukubera byagenze bite? Shase wagize ngo hano simamaze umwanya munini. Umuntu yambwiye ngo ngiye kundangira akazi i Kigali, none ndabona ndi kuhamagara telefone yiwe ntabwo iriho. Ubuse tuvuge ko yamuzima? Bivuze ngo baguturira ahubwo wowe. Wangwa iki? Abantu b'i Kigali ni abatubu. Niba uri kumuhamagara nticemo mbere, wamuhamagara bigacamo, ubwo nyine yagutura. Wari wamuhaye amafaranga ya Namuhaye komisiyo? 20,000, ni gute? Tayari yayariye. Ntabwo nabyemera, 20,000 byanjye byose mwa. Yayariye, ariko nagufasha buriya. Ngaho se shamfasha. Ubuse koko noneho wowe se ubwo ngubwo wamfasha gute? Noneho rero yengeye kugufasha Nese ubwo wamfasha? kuko ubu ngubu bagutuye. Yewe ndashaka kugufasha, njyewe akurangira akazi. Ese ubwo ngubwo wowe nakwizera? Wari waje gusaba akazi se? Njyewe nari natanze amafaranga, ndi kuvuga ngo nagiye. Akahe kazi washakaga se? Ariko kose ntagakora nako mwumva njyewe nagakora. No, wowe kurangira akazi, ahubwo reka nkwereke. Zana iki gikapu cyawe mbe nkikubikiye, noneho uze tugende twishyure, ukwishyure nk'ibyo ushaka gukora. Ugiye kumva kino gikapu cyawe kikujyanira, noneho ndahita ngaruka nyine ngusange wicaye hano, ubundi nze nkujyane ku kirere ugende. Ariko ubu abantu we mwese ntawe ariko. Arakwakira amaze ataba abakozi wowe akiga. Ntabwo nakikunda. Wowe Ntabwo nakikunda. Kugara. Ariko mubwire. Ndakuri kurara muri uyu muhanda. Oya, ntabwo nshaka. Nari ngiye kugufasha none urabyanga. Oya, ntabwo ari uko ngufasha, ahubwo njyewe tujya. Oya, kubera ko tugiye guca iyi nzira, wowe mu rugo ni hano nyine. Zana nkibike, noneho usange hano. Wowe nta kibazo urimo. Kigali rero baravuga. Ntabwo ushaka ko ngufasha? Oya, ntabwo mubyanze kumfasha, ariko None waretse nkagufasha icyo kino gikapu nkakupakiye. Igikapu nawe nakijyana kwa muganga. Oya, tugiye kubanza tujyeyo kuko bishobora kwanga tukaja kugikapu kugira ngo Kuko nawe mwizeye. Nyizera, nta kibazo. Nta kibazo, ariko uhita ugaruka, uhita ukiza. Oya, akamenya Kugira ngo urwaye. Wowe usange hano ibiro reba kuri telefone iminota 2 ndahita ngaruka, wowe ugume. Oya, nanjye unkorere nk'ibyo ndi yango. Ntabwo njye nabi. Ubuse ambwiye iminota 2, none amasaha, mana, isaha imwe yashize, iya kabiri, iya gatatu, mana. Ubu koko, mana yanjye, ni igiki koko nakoze? Ni igiki nakoze kugira ngo se koko nemereraga ikikuza ngo za Kigali? Se noneho ndamenya we yarengeye. Se noneho ni wowe wampaye amasaha 3? Se nawe ni umutuzi. Sina hano nagiye hatariho. Niko kuri kunyizengurutsa unyizimbya aho uri, urashaka iki? Yereka nze mubwire umuntu namuhamagaye mu rugo bari Musanze, noneho arangije ndamubwira ati ngo kwishyura cyane ngo uranga akazi. Ati rero nageze inama arambwira, ubwo urumva yari yanyatse amafaranga 20. Ubwo rero mageze aho yari yambwiye, ndamutegereza, ndamwegera, amasaha ari rero. Ubwo nicaye hariya, hari undi muhungu waje arambwira ngo agiye kumfasha, ngo nawe akazi, arambwira ngo reka mfashe igikapu ngo akimujyane, noneho ngagaruke kureba nawe. Amasaha abaye angahe? Ntabwo None se wize amashuri angahe? None muri make urira tete vide. Mbere y'uko umuha amafaranga se, wamuhaga amafaranga atari yakugeza mu kazi gute? Rero yambwiye ngo nibwo nyine arangeza ahantu hanya, kubera ko nyine Nyine wari gutegereza akabanza kukugeza mu kazi, none ukabona kumuha amafaranga. Nabimubwira yabyanga, kandi yambwiye ngo agiye kundangira akazi mu nzego, sinatinda gukunda. We yamuhereye kuri telefone? None uw'igikapu we yakikwakaga kandi ugifite gute? Uri igiporoporo mu mutwe. Rero yambwiye ngo agiye kujyana iwe, noneho agaruke kugira gute kundi. Rero nanjye ndamwizera ko ari ikibazo bitari byoroshye nawe. Umukobwa ungana nkawe, mbona uri inkumi uvuye mu cyaro n'urutwe utagiramo mu ubwenge bwuzuyemo amazi, utanze amafaranga, utanze n'igikapu. None se ubwo wumvaga igikapu uri kugihereza padiri ajya kuguha amasakaramentu na penitesiyo? Njye nari nzi ko abantu ni ukuri Imana ari abantu nyine bagira umutima mwiza, none ndabona ntabwo nari nzi ko nyine yankora ibintu nk'ibi. Nyine wasamye, nyine barakwasamura. Ufite nimero zabo se? Mfite nimero z'umuntu umwe wantwara igikapu, we ntabwo namufatiye nimero, kuko uwo ntawe amafaranga, niwe mfite nimero. Na nimero zabo. Gira vuba, reba izo nimero uzane nkwereke. Ntimukizere abantu mutazi, kubera yuko buri muntu uwo ari we wese aba afite indi mico. Utamenya ngo ni imico nyabaki, niba baba barabarereye mu bibindi simbizi. Kumva neza, wowe urahereza umuntu ibintu byose byawe utamuzi. Atayifata. Halo? Bitesi? Amakuru. None se ko nari ngufitiye akazi, waza ukagakora? Bari ugakore. Hano ahangaha kuri Alpha Plus ku kazu ka MTN urahabona? Waza ukamfasha niba bishoboka. Tega akamoto kugira ngo byihute, kubera ko ni ikiraka uri bufatane, ndakeka ko utari buburemo amafaranga afatika. Wanga. Uwo muhungu se muraziranye cyangwa ni agakuzi? Ntabwo muziranye. Wowe uhagaze. Ari wowe wari umpamagaye usange kuri aka kazi k'MTN. Ari wowe wari umpamagaye usange kuri aka kazi ka MTN. Hari umuntu nayingiye guha akazi muri wesera. Ushobora kuba ari wowe. Ni wowe nimero yaherwa na 38. Ya, okay. Mfite ikiraka rero cyo gukora, urikumva? Sinzi urambwira amafaranga nyine. Muri make ni ugupakira imifuka 50, kumva? Noneho wowe washaka abandi bakarani mukabifatanya. Nanga. Imifuka 38. Nshaka abantu bane turabikora. Abantu bane. None se ubundi kano kazi usanzwe gakora? Ndagakora, ndakazi. Usanzwe ugakora? Hari n'akandi ujya ukora se ku ruhande? Urebye njye nkora ibiraka, akazi kose ndagakora. Akazi kose uragakora? Bivuge ngo ntabwo nko gupakira ntabwo kananira. Akazi ko ariko kose. Hagarara hano, hagarara hano. Witwa nde? Ndamushima. Witwa Damji. Okay. Mu kazi kose ukora, ako ariko kose ukora, harimo n'ak'ubujura. Ya. Ntabwo wari wibaho kuva wavuka? Ntabwo nari niba. Ntabwo wari Gusa wiba. Ntabwo nyigira. Okay. Damascene, umuntu bita Damascene, ari we uri kwiyita nyine AMG. Urikumva? Biragaragaza yuko hari umuntu wigeze kohereza 20,000 ari guturuka mu cyaro ngo murangiye akazi. Ntabwo ari wowe? Ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari wowe? Ntabwo ari njyewe. Sister, egera hano. Iyi nimero ntabwo ari iyawe boherejeho amafaranga? Rero ngira nimero nyinshi, ariko iyi nimero ntabwo nyibuka. Ntabwo ari njyewe. None nguhamagaye kuri nimero. Nimero yawe ntabwo uyibuka ariyo nguhamagayeho kano kanya? Ntabwo ari iyanjye. Ntabwo ari iyawe. Sasa rero ubwo busikama muba mufite hano, urabyumva neza? Mugenda muzunguza iyo minwa imeze nk'imbeba ya mushushwe, mukiba abantu uko mubonye kose. Kumva birasa nkaho utazi ikipe uri gukina nayo. Wakura amaboko mu mufuka ugakora. Ninde nibye, wa mugabo we? Ninde nibye? Ntabwo ari nguyu wowe wibye, ntabwo ari nguyu. Ubwo ntabwo. Ntabwo umuzi amazina na nimero byoherejweho amafaranga ari ibyawe. Banzi wowe. Niwe bagombaga kuri telefone. Amafaranga yamusubize vuba vuba. Kura telefone mu mufuka, umusubize amafaranga ye. Izi rero, wa mugabo we. Ah, ferme ta bouche! Ukumva, kura, andika akanyenyeri nyine, umusubize amafaranga ye. Gira vuba se. Wa mugabo we rero, uranziza ubusa, ntabwo ari njyewe. Ndakurasa mu kanwa kicucu. Shyiramo gira. Nemere nyarihe ariko. Ye, shyira, yamuhereze vuba vuba. Mani, urabona ko cyako kiriya ko kiriya kiro cyawe gitwara. Mbura nimero yawe. Ni 20,000, urenzeho n'ayo gukata manyu. Amazina ni Nyiramaritete. Nyiramaritete yaje. Icara hasi, ngiye kukujyana kuri RIB. Gira vuba. Icara hasi. Tega utahe, iki gicucu ndakijyana kuri RIB. Nuko si murabona mutandenganyije koko? Oya, baguhore. Ziba. Wakoze. Vuga, gira inama abandi bajura bawe, bagenzi bawe, bagira inama. Ahubwo mwari mukwiriye kureba ukuntu mwadushakira imirimo tugakora, ubusikama tukabuvamo, ariko Wabuze icyo ukora? Ariko maze kubona ko ubusikama ari ikintu kibi cyane. Mwagakwiye kudushakira imirimo rwose. Ubusikama ni ikintu nanjye nshaka kuvamo. Wabuze akazi kandi ufite amaboko n'amaguru? Narakabuze. Cyangwa mu mutwe wawe ni la tête vide? Narakabuze. Harimo amazi, harimo ibikoma byinshi. Narakabuze rwose, muyobozi. Okay, haguruka, ndaje njye kuguha akazi Mageragere. Uzajya wogereza amasahani imfungwa. Hagarara aho ngaho, twagiye tumaruke no kwafyo kwafyo.